wari umunsi wa kabiri w'inkera y'abahizi, ariko hari umukino wa gatatu wa ekipe ya APR Football Club, cyane ko yo yakiniye umukino wa mbere ufungura irushanwa ugakinaga na ekipe ya Power Dynamos. Abafana ba APR bose bari baje bavuga yuko bagomba gutsinda uyu mukino, cyane ko hari umukino wagombaga kubereka ko koko ikipe yabo ari ikipe bagomba guha icyizere cyo kwitwara neza mu mikino nyafurika ndetse na shampiyona. APR abantu bose bavugaga bati iyi kipe noneho uyu munsi niho bugiye kureberwa. Yari igiye gukina na ekipe ya Polisi ya Ben Musa wari wabatsinze mu mukino wa gishuti, ariko uyu nguyu we wari wirushanwa ekipe ya APR ubwayo yiteguriye yise inkera y'abahizi. Undi mukino wari uhari ni wa AS Kigali na Azam, nawo turaza kugarukaho, ariko mu nkundire tuganire kuri APR. Benshi mu bakunzi b'umupira w'amaguru batangiye guhangayikishwa bikomeye ni ekipe ya APR izahagarira u Rwanda mu mikino nyafurika. Benshi baragira bati iyi APR idashobora gutsinda Gorilla mu mikino ibiri, iyi APR ntitsinde ya AS Kigali, iyi APR idashobora gutsinda Polisi mu mikino ibiri yose imaze kuyihuza, iyi APR ni bwoko ki? Abandi bakajya kure bakagira bati umutoza wa APR ari kuduhisha ikipe. Kubera iki umutoza wa APR adashaka kugaragaza ekipe ye yose ngo abantu bayibone? Buri munsi arahinduranya, n'uyu munsi niko byagenze. Abakinnyi bakiniye ubushize ntago ari bo bagaruka. Biragoye kumenya niba APR yoroshye cyangwa itoroshye, kuko umutoza arabiguhisha cyane ntakwereke nimba kuko yoroshye cyangwa itoroshye. Gusa mbere yuko mbabwira inkuru y'umukino wahuje ekipe ya APR na Polisi, yewe n'uwahuje AS Kigali na Azam, reka mbanze mbatere story. Kera mu myaka yo hambere habayeho umugabo. Uyu mugabo yari umugabo ukomeye cyane w'umukire muri quartier. Yari umugabo utunze inka nyinshi, ufite n'amafaranga menshi muri za Confrefort. Uko imyaka hitaga n'indi kagenda, uyu mugabo yagiye ahagarika gukora cyane, ubundi yanakora agakora gake. Amafaranga y'uyu mugabo yagiye ayoyoka gake gake, birangira abaye umukene. Umunsi umwe yigeze gusuhukira mu kandi gace kataraki wabo. Ako gace bari bamuzi nk'umukire, nyamara mu by'ukuri umugabo yari yarakennye kera. Ubwo bari bicaye, umugabo yarashonje, inzara yenda kumwica, arayura cyane, inzara imumereye nabi. Abagabo bari bari kumwe baramuribaga, ariko ntibagira ikindi bamubwira kubera ko bari bazi ko ari umukire. Nyamara uyu mugabo nta mafaranga na make yari afite yo kurya, ariko we kubera ko yigeze kuba umukire yahoraga yiyemera, ntabwo yagombaga kwerekana ko ari umukene. Abari aho bamubajije bati kuri kwayura cyane waba ushonje ngo tuwufungurire? Umugabo ati wapi, ni umunaniro. Atangira guhunyiza ahubwo kandi nta bitotsi afite. Umugabo inzara yaramunogonoye ku buryo noneho nijwi gusohoka ryanga, guhaguruka biranga. Byarangiye inzara ubwayo yigaragarije abantu ko uyu mugabo ayifite, birangira nabo bayibonye. Iyo ni inkuru, simvuze ko hari aho bihuriye na APR. Reka twiganirire ku mukino. Uyu mukino wari umukino utoroshye. APR yagombaga guhura na ekipe ya Polisi. Polisi yaratsinze APR igitego kimwe ku busa umukino wa gishuti. Bari bahuriye mu mukino w'irushanwa inkera y'abahizi ryateguwe na APR Football Club. Nubwo hari umukino wari wayibanjirije Azam yatsinzwemo na AS Kigali, ariko reka duhere kuri uyu mukino APR yatsinzwemo na Polisi ibitego 3-2. Umutoza nubundi yarahinduye abakinnyi 11 ugereranyije n'abari babanje mu kibuga ku mukino ekipe ya APR yari yakinnye na ekipe ya AS Kigali. Mu izamu ekipe ya APR yari yakinishije Ishimwe Pierre wari wambaye nimero 30, Niyigena Clement yari yambaye nimero 13, Nshimiyimana Yunusu yari yambaye nimero 28, Omborenga Fitina yari yambaye nimero 29, niyo mugabo Claude akaba na kapiteni w'ino ekipe yari yambaye nimero 3, mu gihe Dauda Yusefu yari yambaye nimero 25, Ngabo Nziza yari yambaye nimero 20, mu gihe Ruboneka Bosco yari yambaye nimero 27,
Kiwanuka yari yambaye nimero 7, Mamadusi yambaye nimero 9, mu gihe Tongwe William yari yambaye nimero 35. Ugereranyije n'ikipe yari yabanjemo ubushize, hari harimo impinduka zitangaje. APR yinjiye mu mukino neza cyane, kuko umunota wa kabiri w'umukino Mamadusi yageze imbere y'izamu rya Polisi, ariko agiye gutera mu izamu umusifuzi Umutoni Aline wari uyoboye uyu mukino asifura ko yaraririye. APR yakomeje kwataka ekipe ya Polisi, ariko no mu kibuga ubona ikina neza ku buryo abantu bose bari muri stade bavugaga ko ikibazo ari iki gihe, ariko APR igomba gutsinda uyu mukino. Ekipe ya Polisi nayo yakomeje gukora bloke cyane, izitira ba rutahizamu ba APR bakisirisimba imbere y'izamu, ariko ntibatere mu izamu. Umukino ugeze ku munota wa 10, APR yabonye corneri yatewe neza na Ruboneka Jean Bosco ugera ku mutwe wa Nshimiyimana Yunusu yawuteye mu izamu, ariko kubw'amahirwe make ya APR akaba amahirwe menshi ya ekipe ya Polisi. Rukundo Enesme arirambura, yigira inyoni, yigira agace umupira ukuramo. Iminota 30 ama ekipe yombi yakinaga umukino wihuta, ku buryo abantu bari kuri stade baryohewe cyane n'uyu mukino. Wari uryoheye ijisho, harimo kwatakana ku buryo budasanzwe. Polisi yakinishaga impande zayo cyane, zari ziyobowe na Richard Kirongozi ndetse na Byiringiro Rage. Bihutaga cyane ku buryo ba myugariro ba APR bari bahagorewe. APR imbaraga zayo za nyazo zari ziri mu kibuga hagati. Ngabonziza Pacifique, Ruboneka Bosco, Dawuda Yusef bose bari bakaniye. Wari umukino uryoheye ijisho ku buryo wobonaga wese yabonaga ko ari umukino uri ku rwego rushimishije. Igitego cya mbere cyo muri uyu mukino cyagiyemo ku munota 37 gitsinzwe na rutahizamu wa Polisi Byiringiro Rage. Ni nyuma y'amakosa akomeye umunyezamu Ishimwe Pierre yakoze. Rage yakoze pressing ikomeye cyane kuri Ishimwe Pierre wagombaga gutanga uyu mupira, birangira uyu mupira awutanze nabi, awushyira mu maguru ya Byiringiro Rage. Rage yazengurutse Ishimwe Pierre atsinda igitego cya mbere cya Polisi. APR abantu batangira kwijujurana, bamwe bati uyu Ishimwe Pierre twarabivuze ntago ari ku rwego rwa APR, abandi bati ariko ubundi ni gute umunyezamu ukora amakosa nk'ariya ikipe ikomeza kumugenderaho nk'umunyezamu mukuru. Ariko abandi nabo bati nyamara reka tubabwire Byiringiro Rage yaraje, asigaye ameze neza muri iyi minsi. Ibyo byavugwaga muri stade. Ku munota wa 43 w'umukino APR yishyuye igitego. Ni igitego cyatsinzwe na William Tongwe nyuma y'amakosa yakozwe hagati y'abamyugariro Ndayishimiye Dieudonné n'umunyezamu Rukundo Onesme. Bananiwe kumvikana ku mupira, maze Tongwe abatsinda igitego. Igice cya mbere cy'uyu mukino cyarangiye ari igitego kimwe cya APR kuri kimwe cya ekipe ya Polisi. Aha byose byabarikaga, nta n'uwari kurenganya undi. Gusa mu gice cya kabiri umutoza wa Polisi yakoze impinduka zitandukanye. Yakuyemo Mugiraneza Frodouari, akuramo Kwitonda Alain Baka, akuramo Emmanuel Oki, yashyizemo Gakwaya Leonard, ashyiramo Muhozi Fred ndetse anashyiramo Mugisha Didier. Ku munota wa 59 Hakim Kiwanuka wa APR yirukankanye umupira ashaka gusiga Nsabimana Eric bakunda kwita Zidane warusigaye mu bwugarizi bwa Polisi. Zidane yamuteretse hasi, abantu bari muri stade bose bariyamira bati iyi ni carton rouge, Gusa umusifuzi Umutoni Aline yamuhaye ikarita y'umuhondo. Igitego cya kabiri cya APR cyabonetse ku munota 71 ubwo Hakim Kiwanuka n'ubundi yazamukanaga umupira wenyine, asanga Mamadusi yiteguye, ahita umuhereza. Mamadusi usigaye uri umushusho w'abafana ba APR. Byari urucabana uterekamo igitego cya kabiri cya APR. Aha APR yari itangiye kuyobora. Abafana bayo muri stade bari batangiye kwikoma mu gatuza, ntago bari bazi ibiri buze kuba nyuma y'iminota 5 yonyine igitego kinjiyemo. Kuko umunota wa 76 Polisi yishyuye igitego. Hari nyuma yuko Byiringiro Rage wari witwaye neza cyane muri uyu mukino
yaramaze kwambura Dawuda Yusefu umupira awuhereza Mugisha Didier yirukanse cyane ahereza Muhozi Fred wari wamaze kugera mu rubuga rw'amahina, maze ibitego 2 bya Polisi babinganye na 2 bya APR. Nyuma y'iminota 4 gusa ikipe ya Polisi yabonye igitego cyayo cya gatatu cyavuye kuri corner yatewe neza isanga Mugisha Didier aho ahagaze, ahita ashyira mu izamu. Ishimwe Pierre ntiyamenye ibyabaye. APR yananiye kwishyura iki gitego birangira itakaje amanota 3. Bivuze ko APR muri rushanwa imaze gutsindwa imikino 2. Uwo yatsinzwe na AS Kigali kuri penalty, n'undi itsinzwe na Polisi. Ntago byoroheye ekipe y'ingabo z'igihugu. Aha ni abakunzi bayo bahera bavuga bati iyi ekipe yacu izahura na Piramide, aho nigiye kudusebya. Ariko ubundi bigenda gute kugira ngo umutoza ahinduranye ikipe buri munsi? Ibi bigomba guhinduka. Ibyo nibyo abafana ba APR bavuga. Abandi bati ikipe iracyari muri pre-season, ni muyihe umwanya bizakunda. Ariko abajya kure bakagira bati nyamara uzaguha umubona mwiramukanya, kandi yizabika kare uyibona ikiri umushwi. Ibyo ni iby'umukino wa APR. Jya nkunda kubivuga nti abwirwa benshi akumva beneyo. Gusa uyu mukino wabaye ariko wari wabanjirijwe n'umukino ekipe ya AS Kigali yatsinzemo ekipe ya Azam yo muri Tanzania igitego 1-0. Azam yaje n'ubundi muri ya modoka yabo y'igikoko igaragara nk'indege yo ku butaka. Mu buryo bwo kwambara, Azam yari yambaye mu buryo butangaje. Yari yambaye imipira y'imikara irimo imirongo y'imyeru, ariko ku mpande mu maha harimo ibara risa nk'umuhondo, amakabutura y'umukara, amasokisi y'umukara n'umuhondo. Iyi ekipe yari yambaye neza cyane. AS Kigali yari yambaye ya myenda yayo n'ubundi ya orange. Umukino wasifuwe n'umusifuzi mpuzamahanga Wikunda Samuel watangiye n'ubundi ku isaha y'isa 10. Ni umukino watangiye ama ekipe yombi asa nk'ahari kwigana. Iminota 20 yose y'umukino ama ekipe yakiniraga hagati mu kibuga. Nta ekipe yigeze isatira indi cyane ku buryo wavuga ko yahushije igitego cyabaga cyabazwe. Uburyo bwa mbere bwabonetse muri uyu mukino nubwo ikipe ya AS Kigali yabonye ku munota 32, ariko umunyezamu wa Azam yitwaye neza cyane muri uyu mukino. Bwari uburyo bwari buvuye ku mupira woherejwe mu rubuga rw'amahina na Dushimimana Olivier bakunda kwita muzungu. Usanga Rudasingwa Prince washyize mu rushundura, ariko Hasim Yasin umunyezamu wa Azam ababera ibamba umupira awukuramo. Ku munota 40 w'umukino nibwo ekipe ya AS Kigali yakajije umurego, irataka ku buryo umuntu wese yabonaga ko AS Kigali ishaka igitego. Yabivuze woze wari waguranye umwanya na Dushimimana Olivier wakinaga ku rundi ruhande rw'ibumoso. Yatiye ishoti rikomeye mu izamu, ariko Hasim Yasin umunyezamu wa Azam umupira rirampa yigira inyoni n'ubundi yongera gukuramo. Mu minota 2 gusa Rudasingwa Prince yari yaguye cyane ba myugariro ba Azam. Yateretswe hasi n'umunyezamu Yasin, amutereka hasi mu rubuga rw'amahina. Umusifuzi mpuzamahanga Wikunda Samuel nta kindi yakoze uretse gusifara penalty. Uyu rutahizamu Rudasingwa Prince iyi penalty n'ubundi yayiteye neza, maze igitego cya mbere cya AS Kigali kiba kiranyoye. Igice cya mbere cy'uyu mukino cyarangiye AS Kigali itsinze Azam igitego 1-0. Igice cya kabiri Mbarushimana Shabani wa ekipe ya AS Kigali yakoze impinduka, akuramo Shimimana Tarsisi na Rudasingwa Prince, hajyamo Ntirushwa Aime na Tuyisenge Arsene. Yahushije ibitego 2 byabazwe, harimo icyo yahushije ku munota 45 n'icyo yahushije ku munota 49. Yari imipira yahabwaga na Dushimimana Olivier bakunda kwita muzungu, ariko umunyezamu n'ubundi imipira yikuramo. Nta kabuza muri uyu mukino wavuga ko Hamis Yasim umunyezamu wa ekipe ya Azam ari man of the match ntiyababeshye, kuko niwe wafashije ekipe ya Azam kudatsindwa ibitego byinshi muri uyu mukino. AS Kigali
itanga ubutumwa bw'uko ari imwe mu mayikipe akomeye agomba no kwitegwa muri iyi shampiyona, kuko nyuma yo gutsinda APR yaje gutsinda Azamu igitego 1-0, kuko umukino waje kurangira ari igitego 1 cya AS Kigali ku busa bwa ekipe ya Azamu. Abantu bati ikipe ya APR kwiteguye irushanwa none kurigumamo bikanga, abandi bati reka APR tuzayirebere kuri Azamu. Ariko nanone abareba kure bakavuga bati iyi Azamu tarashoboye gutsinda Polisi ntishobora gutsinda ikipe ya AS Kigali, aho yaba ari ikipe nziza yo gupimiraho APR. Ubu tuvugana muri rushanwa ikipe ya AS Kigali niyo ya mbere ifite amanota 6, Polisi ni ya kabiri ifite amanota 3, Azamu yo muri Tanzania ni ya gatatu ifite amanota 3. APR yanateguye irushanwa ni ya nyuma n'ubusabwa amanota. Indi mikino muri rushanwa iteganyijwe ku cyumweru, hazaba ari tariki ya 24 z'ukwezi kwa munani uyu mwaka. APR izakina na Azamu yo muri Tanzania, mu gihe Polisi izakina na ekipe ya AS Kigali. Imikino yombi izabera kuri Stade Amahoro. Ngibyo iby'umunsi wa kabiri w'irushanwa ry'inkera y'abahizi.